Rasta ikindi nakwibariza ibigo by'amashuri aho mukorera ni bamwe mu bantu bakenera amasabune. Yes. Mujye muza kugura amasabune hano. Uri kubyumva? Yego, ibigo by'amashuri rimwe na rimwe bikenera ibikoresho by'isuku. Ese ntabwo wari watangira kubiyoboka ubwire ngo ko ukora amasabune cyangwa se ufite umushinga wo gukora amasabune bityo nabo bagatangira kwibagirwa ibikoresho by'imahanga bagatangira kukuyoboka bagakora ibikoresho byawe cyangwa ntabwo uratangire urwo rugendo? Icyo kintu uvuzeho ugikomojeho n'ubundi na twagitekerezaga mu buryo nk'ubwo. Urubyiruko rudafite akazi nanjye batekereza akazi ka leta. Wowe kwihangira umwuga wo gukora amasabune nk'urubyiruko byaturutse ku zinzitizi uko biri kose harimo hagati y'utekereza gukora amasabune? Kubera ko urareba uratekereza ukavuga utese muri iki nko kubivuze bambwa n'abantu benshi. Urubyiruko kenshi baba bari gutekereza akazi ka leta, kujya gusaba akazi. Rasta ikindi nakwibariza ibigo by'amashuri aho mukorera ni bamwe mu bantu bakenera amasabune. Yes. Mujye muza kugura amasabune hano. Uri kubyumva? Yego, ibigo by'amashuri rimwe na rimwe bikenera ibikoresho by'isuku. Ese ntabwo wari watangira kubiyoboka ubwire ngo ko ukora amasabune cyangwa se ufite umushinga wo gukora amasabune bityo nabo bagatangira kwibagirwa ibikoresho by'imahanga bagatangira kukuyoboka bagakora ibikoresho byawe cyangwa ntabwo uratangire urwo rugendo? Icyo kintu uvuzeho ugikomojeho n'ubundi na twagitekerezaga mu buryo nk'ubwo. Ubu turacyari kugira ngo turebe ukuntu twakora product nyinshi. Noneho turi uburyo jya mu bigo by'amashuri ibi n'ibindi bigo bigiye bitandukanye kugira ngo dushake isoko mu bigo runaka noneho bagure product zacu. Hanyuma rero urubyiruko rudafite akazi nanjye batekereza akazi ka leta. Wowe kwihangira umwuga wo gukora amasabune nk'urubyiruko byaturutse ku zinzitizi uko biri kose harimo hagati y'utekereza gukora amasabune? Kubera ko urareba uratekereza ukavuga utese muri iki nko kubivuze bambwa n'abantu benshi. Urubyiruko kenshi baba bari gutekereza akazi ka leta, kujya gusaba akazi, kwaka akazi. Ariko ibi ngibi ni muri rwa rwego rwo kuvuga tuti reka tugabanye icyo kibazo cyo kujya gushaka akazi. Ese ahubwo ni iki twakora? Bigatuma utekereza ukavuga utariko hari icyo nakora cyajya ku isoko n'ubundi nkabona agafaranga mu kigo cyo kugira ngo njye gushaka cyo kujya gushaka akazi tukikoramo akazi. Uko urumva ko ibi ni akazi, ibi ni akazi mu buryo bwo guhanga umurimo. Yego, uko ni uguhanga umurimo. Ujya uteganya kwaka? Yego. Ubwo rero urumva yuko uko utekereza gutyo ugenda utekereza ikintu kuko nk'ubu naratekereje ndavuga ku gihumyo ku buryo bw'ibihumyo ntekereza umushinga w'ibihumyo. Wakora ibihumyo n'ubundi ni ibintu umuntu akora bikajya ku isoko ukabona agafaranga ugatekereza ukavuga uti nakora isabune, iyi sabune nayikora nkayishyira ku isoko agafaranga akaboneka. Ubwo urumva ko ni akazi. Yego, byose ni akazi. Utekereza icyo gukora ukavuga uti reka nkore ikintu ngerageze kino kintu ubundi hasigaye ukagerageza ugakora. Ibigo by'imari iciriritse ndetse n'iyo hejuru bijya bitanga inguzanyo. Ese kugira ngo utangire umushinga isabune ya mbere wakoze yaba izo wagurishije yaba ziriya product ugifitemo hari utari watangira gukoresha usohora amasabune, nibura banke cyangwa se n'inguzanyo amafaranga y'abantu cyangwa aturutse muri banke wakoresheje kugira ngo ubashe gusohora isabune ya mbere nangahe mu by'ukuri? Mpamvu mwaje iki kibazo ndagira ngo numbwire abantu icyo bisaba kugira ngo nibura umuntu abashe kuba yasohora umuti umwe w'isabune nk'uwo nguwo ufite. Ahangaha hano amafaranga ufite ashoboka yose wakora bitewe n'uko uyafite. Nyine ufite miliyoni washora, ufite 100,000 washora,
mbese urumva ko ugenda uzamura ibiciro ukurikije n'ibyo ushaka gukora uko bingana. Nuvuga ngo birumvikana ko nta mafaranga menshi wacamo, nta mafaranga menshi washoramo cyangwa se nta makeya. Urumva ko uko byagera uko uhagaze niko wakora. Yego, ndabyumva. Noneho rero ese uko biri kose ikibazo nabazaga ndumva nageze ku gisubizo cyacyo. Ingingo wenda nk'umwenda ufitiye banki cyangwa se n'umwenda ufitiye abantu washoye muri uwo mushinga ni nk'amafaranga angahe? Arahari cyangwa niwe wabyitangire ku giti cyawe mu dufaranga duke wari ufite? Umuntu agerageza kwitangirira ku giti cyo ugerageza nyine, byo ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye, ariko ugira udufaranga ukavuga uti reka ntangire agashinga ndebe, nyine bikagorana. Buriya hari ukuntu nyine niyo utangira ibintu nyine biba bitagenda neza, ukabona kugira ngo urebe wenda byibuze nayo washoyemo uyabona. Uburyo nk'ubwo wenda niyo nayabonyemo utekereza kuvuga uti wenda byibuze reka ndebe ko nagerageza kubana wenda nakongera ngashoramo, noneho ukarwana n'akanyungu n'akavamo, ariko bivamo. Ariko urumva ko nyine iyo utangira biba bigoranye. Kabyumva, umuntu ari Nyarugenge downtown cyangwa se n'ahandi hantu mu gihugu akeneye isabune yawe, bisaba iki? Nta kindi bisaba, niyo nimero twavuze n'ubundi wadushakaho. 078 682 4 7 3 4. Yego. Ese Rasta, iyo sabune yawe yuje ubuziranenge ku buryo ishobora guhangana n'iyo Umunyakenya ukurikije uwo muti ubona, wenda ntabwo tuyifashe itari yuma, uwo muti ukurikije uko ubona ufite ubushobozi bwo guhangana n'Umunyakenya? Isabune yakozwe n'izo ntoki zawe n'ibi biganza byawe ifite ubushobozi bwo guhangana n'iyo Umunyakenya ku isoko, cyangwa se kujya mu ihangana ikaba yashyira Umunyakenya hasi? Irakora n'ubu byose birakora. Byose ni isabune. Hanyuma rero ibyo ushobora gukoresha iyo sabune sasa ndagira ngo nabyo mbimenye ni ibihe? Isabune ikorwa mu bintu bigiye bitandukanye. Wenda ibyo ushobora ntabwo ndi kuvuga kuyikoresha nyine, urugero ese ushobora kuyogesha amasahane, ese ushobora ushobora kuyikoresha ibintu nk'ibyo. Isabune wayifurisha, wayogesha amasahane, nirwo rwego rwayo, nirwo rwego iriho kabisa. Nuvuga ngo ibintu byose yakora. Good. Ubwo ukoze imodoka, amasahane, ibyombo, ibintu nk'ibyo. Ni ukuri pe, ni ibintu byiza, ndashimira Imana. Sulfo Rwanda itangira gukora Rasta yatangire kuri uwo muti ufite mu biganza, bakoraga itatu, ariko uyu munsi bari gusapurayinga igihugu cyose no hanze y'igihugu. Uyu munsi ufite agashoro gato, n'abazabona ikiganiro bazabibone ko ufite agashoro gato. Amajerekani 1 2 3 4 enye, indobo 1 2 3 4 enye eshanu, n'amasabune of course harayo wajyanye ku isoko. Uruganda rwawe cyangwa se agashinga kawe ko kwikorera amasabune urakabona hehe mu myaka 5 iri imbere? Ndakabona ku rwego ruri hejuru. Kuko mu bintu mba ndi gutekereza, yewe dushaka no gushyiramo imbaraga. Turashaka kugira ngo uyu mushinga waguke ube munini, dukore tuve ku rwego rwa rokare igende bigere ku rwego ruri hejuru, urwego rw'igihugu, dusapurayinge no hanze y'igihugu. Yewe reka ubwo niho ushaka mu myaka 5 tuzabe tumaze kwamamara mu gihugu hose, tubahereza produit yacu. Hanyuma rero niba ukeneye kwiga gukora isabune, amarembo n'ayawe, ntabwo ari ngombwa. Anyway, ikindi kibazo, umuntu ashobora kuvuga ngo ngewe sinize, nakiga gukora isabune gute? Ni bande bisaba kugira ngo baze nibura bige gukora iyo sabune nabo bagira ubushobozi bwo kubasora uwo muti? Buri wese, yaba ubize yaba utarize, wese yemeye kuza kwiga gukora isabune. That's so good. I'm telling people Riverside that we already initiated smaller project of soap production. If you are in the diaspora, if you are in America, Europe, Asia, and wherever human being exists and you are able to understand the English, we already initiate the project of soap production. So we are inviting everyone, we are inviting support, we are inviting everyone who can give us some ideas. We are inviting the people who can give us some idea about soap production. We are telling that we have a smaller capital and we need your support.
Wherever you are, if you can give us some ideas, if you can give us some money to keep our project on going on, the gate is open. Dear people, we are coming from Rwanda. We are coming from Rwanda and we initiate our small project. This is Rastaman. Apart from singing, nyuma yo kuririmba, apart from singing, apart from mushroom production, he is soap maker. Very small product, very small capital, very simple materials. He already. Hari akandi kantu Yes. buriya tujya dukunda gushika nk'abadiaspora. Amutara diaspora. Abadiaspora buriya kabisa rwose bakwiye kugira ngo bajye bagerageza bashore muri Afurika kugira ngo badufashe tuzamure imishinga yacu kujya African kugira ngo turebe ukuntu twa develop ibintu byacu byo muri Afurika tugere ku rwego urumva kwipana mbese bagerageze bashoremo badufashe turebe ukuntu twazamura ibintu nk'ibi ngibi urumva dusakaza Afurika hose n'iki bajye banashopinga bigende bigira ariko byibuze ari made in Rwanda. Iryo ni ryo shema ryacu. Of course. Kugira ngo tugerageze byibuze rwose. They understand. Dear people outside, he said that please try to invest in Rwanda, try to invest in our business, try to spend your money here, and we can develop our African. If you wanna get on Pan-Africanism, just support. Kabisa, Yeah.